nitwa Kayigumire Jean nkabandi muri impact kuva mu kwezi kwa munani umwaka ushize ese muti wageze mute ni imana nzima ni imana itagereranywa imana yumva kandi igasubiza burya hari ukuntu ibibazo bikurura ibyiza nari mfite umwana yari amaze amezi atandatu arwaye yewe arwara nta nahari hanyuma aho nziye yari umukobwa banze bamwe bamuzi wari ufite ibiro 80 ariko naraje nsanga apima ibiro muzi umufuka wa sima ibiro 50 nukuri uretse imana gusa ariko gihe umutima wari ugiye guhagarara ariko imana dukunda yarankomeje ntabwo cyaciye akanya gato Pasteur Josiane amenya yuko naje azaje kumusura arebye ukuntu umwana meze aradusengera ahita ataha ariko ntabwo byarangiriye aho ngaho ku munsi wa kabiri yazanye na Pasteur Alphonsine baramusengera yewe ku munsi wa gatatu mbese cyo nakundiye impact itorero ryose ni nkaho ariho ryahise rihaguruka Pasteur Elias na mama Pasteur bose baraje ari bane baramusengera nta cyumweru cyaciyeho umwana yatangiye mbese wagira ngo murabona ukuntu ipine bayishyira kuri cya gipimo cy'umwuka yakize mureba ibiro bizamuka mureba ubu nuko yende jo bunda zakaruka mu murebe agiye kongera gusubira mu biro bya 80 ushaka kuvuga iki imana dusenga ni imana yumva kandi gasubiza iyo bavuga ngo na alfa na omega uko yariri mu ntangiriro na nubu ni kwiri ni imana idahinduka ubwo ko muri icyo gihe nange byaramfashije byo noneho nange natangiye kuza gusengera muri impact icyo gihe ibyiza byakomeje kugenda byisukiranya ibyateye kabiri bati hari amasengesho ari rubumbashi nasabye imana nti mana wamfashije azajyana n'ubwoko bw'imana tukazajya gusengera hamwe n'ukuri mbabwije ukuri nta mafaranga nari mfite yo kugira ngo ngere ubumbashi siza amafaranga yavuye njyana n'abandi twagirira ibihe byiza Prophet Philipanda atwigisha neza twigisha gusenga noneho tugiye no gusoza ati mwitegure ibitangaza abapasiteri bagiye babibanyuriramo ariko nuko ibitangaza bizaza ntimukeka yuko bigerageza mutazahura nabyo ariko nimuhumure muzabitsinda ubwo muri icyo gihe cyose twabaye rumbashi twagirira ibihe byiza igihe cyo gutaha kiragera tugeze i Kanombe nk'uko amategeko y'igihugu abivuga twagombaga kunyura muri confinement bamwe niho batangiye guhura n'ibibazo urugero rutari kure nigeze kubona mwene data Dorothea bamuha ibisubizo bitabaho bya bindi bitabaringa ngo arwaye covid atoya navuye rubumbashi ni negatifu ngere Kanombe ni negatifu none nyivanye kuri kontwari yanyu nyivanye mu mashuka yanyu ariko byageze aho Pasteur Elias ngo twari turi mu mahoteli atandukanye aravuga ati humura reba kuntuza yawe agiye kureba asanga ni negative icyo ni iki nicyo umwanzi satani icyo umwanzi satani abashaka kutubikamo
ariko bene data imana dusenga irumva ubwo ubwo twari turaho bya bindi profete yatubwiraga ati muzahura n'utubazo nti muzatubura uko twabyumvaga na Pasteur Brigitte nawe banza yarahuye nako ka attack Pasteur Alphonsine bose nigenza naho nasigaye mpagaze ariko icyari kintegereje nacyo ntago cyari cyoroshye bene data byateye kabiri sinzi ukuntu nabyutse nsa numva mfite agatege gakeya cyo gihe hari akazuba nko mu gihe cy'amasaha atatu karankubita kamaze kumubiza ni izuba nimugoroba numva mfite akaduka kabeho ndihangana uko amasaha agenda niko ngira imbeho ariko nkagira imbeho nkagira n'umuriro mwinshi urakeye mu gitondo bikomeza gutyo nimugoroba noneho umuriro urazamuka uragenda ugera kuri 39 n'igice ndimo ndakina n'ubuzima ndamanuka ntuye ku irebero ndamanuka no kuga prive gahari kitwa kwa gatsinga bapimye ngufite umuvuduko mwinshi ngufite n'impyiko ese wagiraga impyiko ntoya ese nta yindi ndwara nta ndwara ngira indwara mfite ni ikibazo cya gastrique ariko nibyo bitari cyane bampa imiti ubwo ngo bampimyemo impyiko ngo bampimemo n'umuvuduko bapimye na gute pese babura malaria iyo miti bampaye nono yafatanije nono n'indwara batashoboye kubona biranja njanga uwo munsi nimugoroba yemera nabi ku munsi wa kane noneho nibwo bambwiye ati tukujyane kwa muganga ntoya ni imiti irimo ikora mu byihangane kwa gatatu nono aba mama nibo babizi nk'iyo batetse nk'imboga iyo bazishyize ku muriro ukuntu nyine zihwama nanye niko nahwame ibigeje nko masaha 9 pe bambaye zero bavandimwe sinzi aho bamvanye ntiho baramvanye mu cyumba cyanjye ntiho baramvanye muri salo uko banjyanye bavana mu rugo bakanjyana mu modoka akantu nigeze kubona nuko banshize mu modoka nkushyira urubaho ahantu baranjyana simpazi aza nongeye kwibona ku munsi wa gatatu ndi mu bitaro hano i Kanombe naye nesaye nk'ibi byo vumva ubwo bafataga none amaraso yo mu mutsi shwida n'ibindi bizami byose shwida Imana dusenga Imana ubwo abana nibo basa naho bantabarije Pasteri Alphonsine barahageze Pasteri Viziane nabo barahageze ariko ubwo abo nibo bashoboye kuboneka aho ngaho fizikuma ariko n'abandi bene data bari ku mavi nuko ntabwo byateye kabiri pe noneho nanjye aho twari turi dutangira gusengera abarwayi bari baraho ngaho ntabwo byatinze sokamo bene data aho narindi n'ukuri n'uwiteka wenyine wahamvanye gukomera amashimana yacu dukomera amashimana yacu pe byari byarangiye umwobo w'urupfu nawugezeho ariko Imana dusenga irumva kandi igasubiza ibyo byatumye noneho bitwibutsa bya bihe byiza twaboneye irubumbashi batubwira bati rwose tugiye kwinjira mu bihe byiza batariko mukeka ko mutazabura guhura n'ibigeragezo atariko ibyo bigeragezo ni ingazi zo kwinjira mu byiza ndashimira Imana rero ko ibyo byose nabitaye nkaba
mpagaze kuri zanga zinoneho zizamuka zijya mu byiza. Haleluya! Amen. Haleluya! Bene data. Muri impacte hari ubuzima. Muri impacte turasenga Imana yumva. Muri impacte hari urukundo. Bene data. Mukorera itorero bene data mwamamaze imirimo myiza Uwiteka yakoze.